Muraho neza abakunzi ba cano yacu Melissa TV show. Duherukana mu cyo cya kane cy'inkuru yacu uwankomerekeje yangombaga ibyishimo. Uyu munsi giye gukomeza n'ice cya gatanu cy'inkuru yacu. Duherukana mu cyuti wa Samira ariwe Bera yandikira Richard amubwira ko ubuzima bwa Samira buri habi ko buri amasaha make ngo yitabe Imana. Richard akimara kwakira ubwo butumwa yabaye nk'umusazi. Mu gihe atari yakira abona indi message ivuye kuri Samira nanone ivuga ko Samira yitabye Imana. Ese Bera yabagamije iki gutanga ubwo butumwa? Kandi ari wavuganye na muganga amubwira ko nubwo Samira azamara igihe muri koma ariko azakanguka. Richard amaze kwakira iyo message yasohoye ijwi by'iburangwarire biranga. Yahise afata umwanzuro wo kujya muri biro kwa bossi we. Boss, ndakwinginze kuri inshuro ntumakanire. Ndifuza uruhushya rwihutirwa cyane nkajya mu rugo. Ngize ikibazo kinkomereye kandi ngomba kuba mpari. Richard, rwose ibyo nsabye ntabwo biri buze gushoboka. Kuko urabizi dufite akazi kenshi kandi ni wowe mukozi mfite nizeye numva wabyitaho bikagenda neza. Gusa icyo nkwemereye ni uko ngiye kugusinyira sheke y'amafaranga 500,000 atavuye ku mushahara wawe maze uyohereze mu rugo iwawe. Sibyo Richard? Kandi rwose ukomeze kwihangana. Richard abonye nta kindi yabikoraho ararira arihanagura nuko afite amafaranga ayoherereza Bera amubwira ko bayakoresha mu gushyingura naba make ko azamubwira. Jamila we wari uzi ukuri yakomeje kwiga ariko ababaye byatumye ati ibiro arananuka cyane hahandi utashoraga no kuvuga ko ari impanga ya Samira cyane ko kirimo yo hanze yari yaramuguye nabi yaratumye abigikara. Jamila yaje guhamagara Bera amubaza amakuru ya Samira akamubwira ko ameze neza hari ikizere cy'uko araza gukanguka vuba. Jamila agakomeza gutegereza yihanganye naho Richard yamuhamagara akiyomwita barimo kurira. Richard, nanubu ntabwo ndakira ko inshuti yanjye ariyo yawe yatuvuyemo rwose maze kwiheba nkeneye umuntu mba hafi. Richard, rwose ihangane Bera, nari naramusezeranyije ko inshuti ze zizaba inshuti zanjye kandi ko nzamubera aho atari. Wumve ko ukomeye nzagufasha icyo uzakenera cyose uzambwira. Abaganga bakomeje kwita kuri Samira uko bashoboye kose, imiti y'ubwoko bwose bagerageza kuyimuha kugira ngo nava muri koma azaba kibasha kwibuka buri kimwe. Richard yari umukozi mwiza w'umuhanga w'umwizerwa cyane. Ukuntu yitwaraga byateraga bosi w'akanyamuneza, bituma muzamura mu ntera ndetse anamufungurira irindi shami mu Rwanda ngo azariwe umuyobozi mukuru. Richard yarishimye cyane ariko yatekereza ibyiza byose yifuza kugeraho ariko akaba adafite Samira akumva n'undi ntacyo atunze adafite Samira. Richard yasubiye mu Rwanda akora cyane n'imbaraga nyinshi kampani itera imbere mu buryo butangaje. Hahandi yari isigaye hatana mu myanya 5 ya kampani zikomeye mu Rwanda ari iya mbere kandi yaratangiye nyuma y'izindi zose. Richard yakomeje kubaho mu buzima bw'irungu kandi yaratunze byose buri wese yakifuza. Nta mukobwa n'umwe bavuganaga amagambo arenze abiri. Yewe na Bera ahoraga mwirukaho yageze haramurambirwa amuha gasopo. Bera, ndagira ngo umenyeshe ko imyitwarire yawe rwose itanshimisha. Ibyo bintu byo kwiguza kundeba ahantu hose mu kazi nkeka ko bitagaragara neza.
kandi abakozi banjye nibo ninjye ugomba kubabera icyitegererezo, ninjye ugomba kubabera urugero rwiza. Rero wirinde utazatuma nkubahuka. Narakubwiye uzajya uza kundeba ari uko ufite ikibazo cyihutirwa ushaka ko nkukemurira. Bera isoni zaramwishe abura hareba nuko asohoka yiruka. Jamila nawe aho yarari yarakomeje kwiga ararangiza nubwo bitari bimworoheye. Yagarutse mu Rwanda ibintu bikomeza kuba bibi cyane kubera nta n'akazi yari afite. Kubona ibyo kwiyitaho no kwita kuri Samira mu burwayi bwe ntago byari bimworoheye. Yararagarira bugacya handi yumvaga no kubaho biri kumurambira. Yarazi ubwenge cyane ariko yari yarabuze akazi niyo kaba ari agaciriritse. Umunsi umwe Jamila yicaye ku gasima k'inzu yaho bakodeshaga mu baturanyi, hari hari uradiyo runini rwavugaga cyane agace kose kakumva. Yumvise hari kampani ishaka abakozi bakora neza neza nk'ibyo yize, hanyuma aratekereza ati ubundi ko numva aho bakorera atari kure bitansaba gutega uwajyayo. Yahise ahaguruka vuba na bwangu nta no koga mu maso. Agezeyo hasanga umurongo munini cyane, icyizere muri we gitangira kugabanuka kubera abantu bose yabonaga bashaka ako kazi kandi ari benshi rwose bari abasirimu. Bose batanze ibyangombwa byabo nuko ababwira itariki yo kuzagaruka gukora ikizamini. Itariki yo gukora ikizamini igeze nta no gutindiganya Jamila yari yamaze kuhagera. Saa 12 kandi ikizamini ari saa 2. Ubwo umukozi ushinzwe abakozi yarimo akoresha ibizamini, Richard ntiyari azi ngo ni bangahe bakoze. Icyo yashakaga byari ukureba no kumenya batsinze abaribo, akaba ari n'abazakoresha interview. Ibizamini bimaze gukorwa nyuma y'iminsi ine gusa bari bamaze kumanika batsinze. Jamila agiye kureba abona nawe agaragaye ku rutonde rw'abatsinze. Yarishimye cyane ku buryo yavugije induru ashima Imana. Abantu bose bari muri kampani barasohotse batangara cyane no kureba uwo mukobwa. Richard nawe aho yari ari muri etaje yo hejuru, ubwo rusaku rwamugezeho arebera mu idirishya abona ni umukobwa ariko ntiyamubonaga neza. Araseka ati ibaze ko ari agakobwa gatsinzwe interview n'iriya nduru gafite. Yangana n'amarira karira ariko simbikifurije da kuko bene bariya baza bagashaka bagagakora cyane cyane kuko niwe wazi agaciro kako. Mu myanya y'abahataniraga ako kazi hari harimo n'umwanya wo kuba sekretere. Richard amaze kubakoresha interview yasubije amaso inyuma abona uburyo Jamila yagiye asubizanyamo ubwenge cyane cyane ibintu byose yagiye amubaza. Nuko amushyira ku mwanya wa sekretari ahita anamwoherereza ibaruwa yo gutangira akazi. Jamila ku munsi wa mbere mu kazi byabanje kumucanga cyane ko nta n'umuntu wari uhari wo kumumenyereza kuko na Richard yari ahugiye mu bintu byinshi atanakorera ku kazi. Nyuma y'icyumweru kimwe Jamila amaze kumenyera no kumenyerana n'abandi bakozi, Boss Richard yagarutse mu kazi atangira kugenzura imikorere ya Jamila abona nta kitwaye. One morning ubwo Jamila yaje mu kazi aza yakerewe arebye abona boss nta cyayigezaho ahita yihuta cyane ngo amukimukorere vuba ataramutonganya. Ageze muri biro yinjira ubwoba ari bwinshi atangira kuvuga ngo boss mbabarira natinze. Boss ahita amucikesha ati ese sekerete
ko warakaye wari uri kunkanga ngo ntagutonganya. Samira yaramwenyuye nuko aramusubiza ati, oya, ntabwo narakaye boss. Richard akimara kubona Jamila amwenyura yari ikanze cyane. Biratangaje cyane. Ese Jamila afite inseko bwoko ki itumye boss Richard yikanga? Ese ni nziza cyangwa ni mbi? Ntuzacikwe n'igice cya gatandatu cy'inkuru yacu itaha, uwankomerekeje yangombaga ibyishimo. Nimba utarakora subscribe, ushishikaje kuyikora kugira ngo ujye ukurikirana n'ibindi biganiro tunyuzaho hano kuri no channel. Kandi nawe wamaze gukora subscribe, turagushimiye cyane. Amahoro y'Imana abane namwe.